Muhire Kevin ndagaruka ku izina ry'umuntu witwa Mugisha Boneri bakunze kwita Casemiro ndagaruka ku izina ry'umuntu witwa Samuel Gerrit abo bantu nibo mu myitozo wabonaga umutoza agenda ahindura rimwe habanjemo Muhire Kevin cyangwa se habanjemo Hakim Sahabu ubundi arahinduye gato nyuma y'iminota mikeya ashyizemo amwambaye Joseph Zibla yari yambaye hayi Muhire Kevin rimwe Rubanguka arabanje mu minota nk'itanu ya mbere ubundi Mugisha Boneri arabanje rimwe ku ruhande rw'ibumoso Mugisha Gilbert arabanje mu minota n'icyenda ahise abahinduranya urebye rero n'izo mpinduka n'umutoza mu kiganiro yabigarutseho yavuze yuko ategereje kubanza kureba imyitozo ya nyuma ariko ngo ashobora kuzakora impinduka ugereranyije n'abakinnyi bari babanjemo ku mukino wa Benin urebye abo bakinnyi bagera muri bane rero nkubwiye nibo bakomeza kugenda bagarukwaho bahinduranye Axel ok reka tugerageze rero tubahurizeho kugira ngo bitujyane mu busesenguzi ubwo Fiacre yaba ari mizamu yego no caba kuri kabiri ni Omborenga kuri gatatu ni Mangwende yego tuma defense Manzi Seri agomba kongera gukina na Ange yego bidahindutse muri Mediane ubwo yagaruramo umunitwa Rubanguka Steven akamukinishanya na kapiteni Jihad yego niba mbyumva neza yafata Muhire Kevin akamukinisha icumi hanyuma Gwerete agafata uruhande Jojo agafata urundi hanyuma akataka nshuti ok sahabo kikara icumi n'umwenda bagaruka sahabo nibyo navuze ni ibintu bigoye ntiwamenya ngo hagati ya sahabu na Kevin ninde ushobora kubanzamo kubera ko niba bari bakiraga iminota mirongo itatu umwe yakinaga cumi n'itanu undi agakina indi cumi n'itanu niko bimeze kwa nuza kwa Gerrit no kwa Gilbert wabonaga rimwe Mugisha yabanje ubundi Gerrit akabanza iyo myanya yose rero cyo umutoza agarutse iyo myanya yose ubwo wenda bitewe n'ibyo yabigishaga n'ibyo yabatoje bijyanye na porosha zo gukoresha uyu munsi ubwo uwo abona wenda wabyumvishe neza kurusha undi n'uhabwa amahirwe ariko iyo myanya niyo ishobora kuza gukorwaho good asante n'impamvu ari kwihinduranya nayo turaje tuyigarukeho urakoze cyane ubwo nizere yuko Quantum imeze neza ubundi nk'ibisanzwe abanyarwanda babigutegerejeho Quantum imeze neza nta kibazo ifite rwose amajwi araza kuba aturika impamvu rwose nsa naho nanayiretse nuko navuga yuko nsa nkaho ndi kuyicomeka kugira ngo umuriro uze kuba urimo hanyuma ninza kugera muri stade rwose nze gucomeka ibyumba byose biraza kuba bimeze neza ubwo rero nsoza mbwira n'abantu ko nk'uko mwagiye munabigarukaho bamwe mu banyarwanda batuye muri Afurika y'Epfo abatuye muri Mozambique kubera ko kuva muri Mozambique winjiramo ahangaha hano turi Durban niho hafi kurusha wenda nk'abavuye Cape Town kubera ko Cape Town ni hafi amasaha makumyabiri indege wabonye ni amasaha abiri n'iminota cumi n'itanu urumva ko ari kure ubwo rero dushimira komite y'abanyarwanda nka muri Afurika y'Epfo dushimira amba hayi kamishona Emmanuel mwabigarutseho ubwo nabo batwijeje ko baza kuza kureba umupira ari benshi ubwo rero naho ku isaha y'isaha kumi n'ebyiri nyine Lesotho yakira Amavubi ahangaha i Durban muri Afurika y'Epfo hanyuma iyo bavuga ngo murakoze bavuga gute niya boga samahani afande sawa mwana urakoze cyane hari umuntu wa ndani wampaye wari wampaye line up ubushize yongeye kumpa line up mu by'ukuri igitekerezo cy'umutoza afite uburyo yakinisha ekipe ku munsi w'ejo gipange dusesengwa biraza kuba igitekerezo cy'umutoza gitandukanye n'icyo ubushize buri gihe mutoza yari afite igitekerezo cyo kugarira neza hanyuma yabacurwaho akaba yabatsinda igitego mu makosa bakoze nariyo mpamvu abonye baradominye cyane igice cya mbere cy'umukino cyari igitekerezo cy'umutoza w'u Rwanda ibyo ni mu mayeri y'umutoza ni ukuvuga ngo mitaka birakagaru hari ikipe ijya gukina nayo ukaba bizi ko nuri buyirushe kuza guposesinga cyangwa se kugumana umupira none uvuga uti rero niba mu bakinnyi mfite mu bushobozi bwabo mfite no mu mitegurire yanjye ntashobora kuba narusha ikipe umupira icyo ndi bukore ni iki iyo ndayihereza ride ndayihereza umwanya iyobore umupira icyo nyima na my space yinjira mu rubuga rwanjye rw'amahina ndaguha urugero urebye Real Madrid yatwaye igikombe gusezera Man City iwayo
Man City yarushije kitwa possession no gukira mu cyo cyayo ariko mu mayeri umutoza n'uvuga ngo ibyo urabikora iminota igende ngiye cyo nkora no gufunga hanyuma uko kugukurura gakuzana wese ngiye mbanze uburyo nibwa nime contre attaque zamuka rimwe kaita gutsinda so ngo nibyo navuga ko kuri Benyeri yabikoze uyu munsi rero umutoza igitekezo no kwataka kandi akabona igitego minota 15 ya mbere niyo ntego ari njana mu kibuga gutangira satira kabona igitego minota 15 ya mbere ayifashwa n'ikirero muzamu ni wawundi ntahinduka nta makosa yakoze ku mukino heruka ntago ahindura muzamu witwara neza nta kosa afite muri nomi bade ri nyuma ni babandi nta kintu gihinduka Lorenzo panga ntwari fiacre muzamu access centre chenye centre ya mavubi irazwi ni manzi tsieri na mutsinzaje Jimmy uruhande rw'uburyo no mbalenga fitina ibumoso ni Emmanuel Manishimwe Mangwende right hagati mu kibuga rero no hantu hari hurizo rikomeye ari kumva icyo atekereza Rubanguka Steve gukina na Kevin ntibihura haba mu myitozo ntibihura mu mashini no mudiho aratekereza ko Hakim Saba kubera uburyo amazi yakina muri club akina nka nk'umu holding midfielder Hakim Saba ariko ushobora no kuzamuka gakora igitekerezo ngo ni Rubanguka ndetse na Jihad Bizimana oya igitekerezo cy'uyu munsi nicyo ngumubwira ni Hakim Saba na Jihad muhire Kevin akaba ari imbere yabo afete ukuno iyo formation ko niti ko rero kuko Rubanguka yavuyemo kapiteni ni uri bugaruke gukina gatandatu ahubwo uhitugira abo bita aba numero 8 babiri bakinini imbere ye umuntu ntago abana iyo bahise bakinini imbere ya yosisi abana bakunze kubyiza nta numero 10 rimwe noneho ukuntu wabagiye gukina ico gihe bafata role zo gufasha umu mediateur bombi kuko ari umwe hanyuma usinzi n'uri kubyumva gatandatu wacu numwe abagiye kumukinira imbere babiri rero abasaba ko bombi bamukinira imbere bamufasha kugarira ariko twanabona n'uburyo bwo kuzamuka bakazamuka nabo no kuvuga ngo bagabana inshingano zo gukina nicyo bita a half 8 and a half 10 nango no gukina nk'umunani igice unakina 10 igice murabiganira rero tubyibukiranye neza ko nkamwereke vu 8 asanzwe uki kandi neza tunibukiranye ko sahabo icumo asanzwe arikina kandi neza mu box to box n'umunani nawe arawukina bose tunibuke ko na Jihad nawe yigize gukina gatandatu mu mavu bivuga ngo ubundi yo kipe ni nayo mediane yaba nziza kuri twebwe cyane sirtu cyane igenda dufite umupira dufite umupira kuko ndimo ndabona muhire Kevin wa undi wo muri Lyon Sport wa controle pass ukora kuri baraka itanga ndimo ndabona shusho y'abanyarwanda Hakim Sahab arimo aracenga abantu batera amacoho yisanzu yabizi ko inyuma ye hari Jihad ko niyo bamwaka amuvugira mu bitugu amugira mu ireke vyo amukuvura ndimo ndabona ari free sanzu yameze neza ndimo ndabona leadership ya Jihad abahamagara mugaruke ndimo ndabona Jihad agarura abakinnyi bo ku mpande avuga ati muze dufunge hagati ndimo ndabona Jihad yindukira abwira defense ko agomba guhagarara ndimo ndabona commanding power aravuga icyongereza aravuga igifaransa aravuga ikinyarwanda urimi rwose aravuga ikina mu mavuga Jihad mara communica union mediano union mediano tiko manda byo gusosera ku ruhande rw'i moso ku ruhande rw'i moso ku ruhande rw'i moso nta mpinduka ziza kuba araza kuba barafinda ari impamvu imwe umutoza mukundira gereze araza gufata minta ya kabiri ajye mariko harabanzamo barafinda ndabwo impamvu ya barafinda umutoza ekipe nationale amavubi ngani ana Jules Tiange tuzana kuri ano match y'amavubi Jules Ferwafa yampaye igitekerezo gikomeye cy'icyo umutoza amavubi abashaka kumuwinga ngo arakubwira ngo niba uri umukinnyi ukina ku ruhande kalite ya mbere mu winga no kudribla ugomba kuzi gucenga udashaka kwerimina abantu ntabwo wa crease pass kuri bagenzi bawe iyo ufata umupira ubundi a mediateur bakina gute Lorenzo aba mediateur ibo aba crease pass through pass sinzi muri kubira ntabwo umu mediateur akuremera umwanya wo gukinamo aguhaye pass niko batoni kurusi bakena tori ntaga gucenga ba Madrid ntabwo bagucenga ahubwo we areba ahantu muri vide hatarimo hatari abantu akagupasa mu mupira no kuvuga ngo agakora mu mupira muri metero 5 akageza muri metero 10 abaye pass ibyo rero bigiza cyane ngo toni kurusi mu butaje ahereza Vinicius umupira utanze
through pass za pass ndende uniko mediateur bacyari bibera kugira ngo wundira muherekeze akora controle na pass afuma umpira akawutanga nuko mediateur kugira gukina ariko wa muhi umuwinga bashirie baro muri vide yego wowe wageze mu cyo bita final third wageze muri batatu bimbere ba ekipe nasional aho ugeze muri batatu imbere nimo muri metero 35 vuye ku izamu rya adversaire bivuga ngo aho nabo bafite ama mediateur na ba defenseur baje ku defend aho ngaho nawe icyo ugomba gukora rero nawe nabo uri bugare pass inyuma ahubwo ugomba gukora icyo bita kwijyana imbere kwijyana imbere ubwo nukwegera muri box ya adversaire ukora iki rero kete ya mbere akubwira ugomba kuzi gucenga kuko abantu barakuzari benshi uko wegereza mu cenga zikwera imina pe demo wegereza imina mu defense cyane niko adversaire ashona nawe kwirinda cyane si ubugenda se ugasanga kabiri afite kane waje kumukuvura ugasangwa n'abakinnyi babiri Lorenzo iyo umuswa rero ni ahandi tusubiza wa mwereke barugwa pass na ukayimusubiza cyangwa bari kwirenga eh n'usanga abantu sino atako kucya subiza bari nyuma ikintu cyamenwa ngakundira barafinda afata umupira akagerageza kudribble adribble te rero acenga afite ikitwa explosivité explosivité ni makumwe iyo bateye grenade hakubita igashwanyuka akaboneka ibyo bita fragments ibishashi byayo bigasandarira ahantu hose abantu bibuke uburyo ni yatsinze igitego Afrika y'epfo kuri akuna bayinda ubu abantu babyibuka basize amaso inyuma barafinda Yeremi mu defenseur akirukagana ku muzamu icyo rero bitanga niki ibyo bizamu icyo bita rhythm of the game bizamura tempo n'ango umuvuduko w'umukino wacu wihutishwa nabarafinda ahita wohereza kwihuta cyane tujye kwizamba komeza uburyo rero muvuga nuko iburyo uburyo ni wa mwana w'imoso witwa Kwizera Jojea n'umukinnyi barakonfirmye kuva ku banyamakuru bariyo kugera ku mutoza n'umwana uzi gucenga n'umwana ufite umubiri mwiza afite amaguru akomeye afite ari byuze umbike mukundira cyane ubashibire rero afite icyo bita amatire meza cyane buriya ngo match shize twamonye minota mike ngo afite imosi ryana ya mashoti aremeye in case twabona nk'imipira nyine ya indi saba gushota gushotera kure ni meza cyane ku kirenge cye kimusa hanyuma rutayizamu rero ni inshuti yose akundi byagenda ni ikintu kimwe nawe buriya ngo afite cyo kumukunda gusa ariko ni nawe hari ni wani avuga ko byibora ari umukinnyi ushena aba defenseur akaba afasha abakinnyi yo kumpande gukina ngimpamva amavubira inashora kuzikubiyo niyo rwose iyi match irakomeye mutumba tuvuga Lesotho ngo mujye mu gihugu cyoroshye Lesotho ejo ndi yarashe Zambia 2 ku busa yirusha turakina ni equipe ikomeye akora byari ibintu bitunguranye cyatunguranye pe erega uko tubyita bitunguranye Lorenzo nje sinchaka kubesha abantu ni nako natwe dutsinze match ya South Africa cyose bwo ngo biratunguranye ubanza yuko ko natwe abantu ariko turi igihugu kidakomeye mu mupira ibyo tubanza tubyemeranye ariko rero Lesotho naje gukurikira naga bakinnyi babakina ahantu hahambaye pe n'abakinnyi bakina imbere mu gihugu abandi muri South Africa bakina muri South Africa ni ibintu bisanzwe ni abakinnyi bari ku rwego nk'aho nk'urwo abacu ndetse abacu bamwe bari n'ahantu hakomeye kurusha aba ko twa dufite umukino uzakina Europa ariko barusha aba star Lesotho kurusha no ku rutonde rwa FIFA cyane rwose ku rutonde rwa kwezi rwa FIFA u Rwanda ruri kumanya 130 narimwe ku rutonde ruheruka Lesotho iri kumanya 149 iri inyuma ya iri inyuma harimo difference ikindi turakina kuri terrene 3 yes nubwo wenda ari igice cyegereye iwabo kwako Lesotho na za South Africa ni mu gice kimwe birumvikana ko afite na diaspora y'abantu babo benshi ariko terrene 3 ni terrene 3 si iwabo iyo ni indi ngingo turengera turakina muri Afrika y'epfo mu mujyi wa Durban mu bifatika ikintu cy'amere namaze kubona hano muri Afrika kikunze kugaragara cyane match icyambere home advantage irakora kwanga umuntu ari mu rugo afite match biri mu bintu biri byatumye tugarika South Africa gukina ku kibuga cyawe ufite avantage icyo ni icyambere icya kabiri muri Afrika akenshi kugira ngo match wizere yuko ifite ijambo shaka igitego gitangira umukino futangwe igitego approach ituma match uyikontrola neza hano muri Afrika match zo muri Afrika ziboneka mu bitego bike bishoboka ariko kugira ngo wizere yuko ufite ijambo ku mukino utabudakaza shaka igitego kibanza ko kugira ngo reso tugutsinde icyo kugombora gushyira muri cya kabiri n'ubwo umupira uburengarengano muri Afrika babigoye bisaba ngo utangire match imbere ari utangira ni igitego ibyo rero bidusaba ikintu dusaba ko approach yacu tugitangira umukino yarevuze neza mutsinzi Andre ngo uko bashoje match ya Benin ni nako turi gutangira iyi match ni kwitangira rero turi hejuru twataka
tugashaka igitego twamara kukibona tugatangira none ama tactique amahiri umukino wo kujera uko mashi giye kugenda niki kimpe kize mpabwe kizere byibura no kuba n'iyi Rwanda ubu ngubu amavubi yatsindwa at least mbona ikintu cya competition mbona guhatana mbona ubushake mbona inyota muri jingo yacu no mukuru w'igihugu abivuga mbona iyo spirit yo gushaka gutsinda twakire ko ushaka gutsindwa mbene yadutsinze yanatsinze Nigeria ushaka gutakaza umukino ibyo bibaho umuntu ashaka kukurusha kuba mwiza ibyo bibaho arigarigane na indicative zirahari indicative zirahari ejo wundi twaratsinzwe na Bene yego nasubije amaso inyuma nsanga nk'igihe duheruka gutsindwa umukino niyo abari nko kunganya ugasanga itangazamakuru ibitangazamakuru bikomeye bikora imikino ugasanga byose ijana ku ijana biri positive kuri ekipe kuri progress y'ikipe y'igihugu that is unbelievable kuva like u Rwanda urabizi yo rutsinzwe abakinnyi rimwe na rimwe barihisha bakazimya telefone ntibumva radio abakinnyi bajya muri depression murabizi iyo yo mu rusi ndege biba biri Kigali kubera itangazamakuru amaradio bavuga bati izi kanyarwanda uyu mupira w'umwumbati ibintu bindi bigenda abana bamanura ikabutura abana barifotoza ababyina gusa murakina mu misoro y'abanyarwanda amafaranga tubaha amaradio aba yakani yari mara ashagagura murabizi ejo bundi ngiye nakurikira ibiganiro byose by'imikino nta muntu n'umwe kabisa amaradio urazenguruka kubita ku gishushu kubite gisimento kubite hano Kacyiru umanu kubite mu mujyi umanuke hano hepfo Kacyiru handi kubita ahantu hose radio mvaga bavu intero n'inyikiriza rimwe byashoboka ko twatsindiye umukino mitakabira amavuye yagerageje umutoza akeneye kumenyera abakinnyi bashya afite notama nk'abakinnyi bari gukora ama debuts muri ekipe y'igihugu nka Violette Georgia avuga ati nibura abanjemo abakinnyi afite neza akabamenyera bakamenyerana yatsinda match akavuga ku kintu yavuze ejo wenda turaza kubyumva avuga ngo njyewe hari ibintu nzi ko nkora buri gihe kuba nagira muri iki gihugu dukoze window za FIFA donc za FIFA windows ekipe y'ukina turi muri window ya gatatu sibyo kubagira muri iki gihugu window ya mbere yaravuze ngo umukino wa mbere na twawukinnye nabi uwa kabiri tuwukina neza turatsinda murabyibuka yangayije na Zimbabwe ahita arasa South Africa exactly window ya kabiri yari imikino ya gicuti muri ya minute nurabereye muri Madagascar yatana na Rivo nabwo aravuga ati murabyibuka ko umukino wa mbere narawunganyije wari mubi na Botswana wa kabiri ndarasa arasa Madagascar aravuga ati rero n'ubu kubera ko abakinnyi benshi nkoresha usanga arimo abakinnyi bashyamba ntanazi birangora ku mukino wa mbere kubahuza nibyo ariko umukino wa kabiri nzandasa niho gutanga yego niho gutanga integuza avuga ngo ntimutungurwe mfashe risoto nkayirasa reka noneho tumwumve reka nakomeze reka twumve umutoza Spitira abyivugira noneho ariko ari kumwe na kapiteni we noneho tubanze tubumve tuguruka mu kanya before the last match there were two surprising teams in our group after the last match there's only one surprising team left and this is Lesotho they are really doing a good job mbere yuko dukina umukino uheruka hari amakipe abiri yari yatunguranye ariko nyuma yo gukina umukino wa Benin hasigaye ikipe imwe muzatunguranaga iyo kipe ni Lesotho barimo gukora akazi keza hari ibyo nanjye nagiye nibonera Lesotho ni ikipe ikomeye ku ruhande rwanjye n'icyo navuga ni uko mu byiciro bitatu bya FIFA amaze gutoza iyi kipe ni uko umukino wa mbere wari woroshye umukino wa kabiri wari umwe mu mwiza twagize ubu rero kuri uyu mukino turacyarimo kuzamura urwego rwacu ndetse tukanifuza no gukina umukino mwiza kuri Lesotho nyuma yaho tukaza kureba ikiza kuba kivuyemo ikipe yanjye n'abo dufatanya gutoza tumeze neza uko mpora mbivuga turimo kubaka akarongo ka FIFA hari igihe ukabona ukagira ngo ni gato gusa nyuma y'umukino umwe hari igihe ibintu bigaruka ku murongo ku mukino wa Lesotho nize ko dukina umukino mwiza twaricaye turasesengura umukino wa Benin navuganye n'abakinnyi banjye amakosa bakoze ni nk'ayo twakoze ku mukino ubanza abakinnyi nabasabye ko babikosorera ku gihe ni nacyo kibazo cy'uyu munsi ndetse n'ejo narabivuze ko hari ibyo twakosora narabivuze ko twakosora intege nke twagaragaje mu mukino ushize cyane cyane mu gice cya mbere ayo makosa twayakosora
tugatangira neza kurusha uko twari twatangiye neza mu gice cya kabiri. And about the fourth, as I said, I am positive that hari impinduka zishobora kuba yego rwose hari impinduka imwe yabaye kuko hari umukinnyi yavuye muri bagenzi be kubera ikibazo cy'imvune yagize muri rusange impinduka n'imwe cyangwa se akagera n'indi mpinduka yaba gusa n'icyemezo ndi buze gufata nyuma y'imyitozo rero mu gitondo nivugana n'ikipe nibwo nzamenya ikizaba. Yes, for sure there is one change because we have nibyo reso turimo gutungurana ntabwo ari ukubera umusaruro irimo kubona ahubwo n'uburyo ikinamo ariko nk'uko bisanzwe umusaruro uboneka biterwa n'umukino urimo gukina. Lesotho ni ikipe ikomeye kandi icyo ni cyo kintu kidukomereye gusa twe muri buri mukino tugerageza gukina umukino mwiza kandi buriya iyo wakinnye umukino mwiza ufite amahirwe yo kubona umusaruro mwiza. Njyewe nizereye mu ikipe yanjye ko twava muri bihe turimo kuko twari babi mu mukino uheruka ndabyizeye nubwo tugiye gukina n'umwe mu bayoboye itsinda turimo rero natwe twagaruka ku mwanya wa mbere. So I'm positive even if we are now playing against the leader of the group that we may come back to the first position in the group. Match ishize ntabwo yagenze neza nk'uko twabyifuzaga cyangwa se nk'uko twari twabiganiriyeho n'uko twari twiteguye ariko ubushize narabivuze igice cya mbere na Benin ntabwo cyari cyiza ariko navuga yuko hari bintu biri positive umuntu yafatira mu gice cya kabiri kuri match y'ejo kandi nk'uko wari ubivuze abantu ba mbere baba batekereza gutsinda ni twebwe kurusha wenda n'abantu wenda bo baba babitekereza ariko batarimo kubikora twe tuba turi tugomba kwactinga mu kibuga. So match ya mbere ubungubu yararangiye ubungubu wenda ikintu umuntu yayikuramo ni nta masomo amwe n'amwe y'ibintu bitagenze neza ubu ngubu turi focus kuri match y'ejo turabizi ko ari match itazaba yoroshye ko nk'uko umutoza yagiye abikomozaho ni ekipe navuga ngo isa nk'aho yatunguranye kuko wenda urebye ku mazina ukareba kuri kalandari ya FIFA ushobora gutekereza yuko ari ekipe ariyo gutsinda byoroshye ariko wajya muri realite wareba ama video yabo uburyo bakina bari hamwe uburyo ubona ko ari ekipe bakina nka ekipe turabizi neza ko ari match itoroshye ariko turanabizi yuko twatsinze match ishize tudafite ikosa ryo kongera gutakaza indi match. So iyo nayo ni indi motivation ku ruhande rwacu kuko wenda iyo tuba twaratsinze match ya mbere wenda twari kuza kuri iyi match tuvuga ati twatsinze match niyo twatsindwa nta kibazo. So ubungubu akazi gasa nkaho kikubye kuko ntabwo twemerewe gutsindwa match ebyiri.